Oh haleluya, haleluya. Amamara Kristo, shyirwa hejuru. Oh haleluya. Nta yindi Mana ihwanye nawe. Haleluya, uri Imana ikomeye. Oh haleluya, uri Imana isumba byose. Oh haleluya, uri Imana idasanzwe. Oh haleluya. Oh haleluya, haleluya. Oh haleluya, haleluya. Ishimwe Yesu, haleluya. Amamara Kristo, haleluya. Shyirwa hejuru Umwami, haleluya. Uri Imana nyamana, haleluya. Uri Imana ikomeye, haleluya. Uri agakiza kacu, haleluya. Uri Umwami wacu, haleluya. Uri imbaraga zacu, haleluya. Turamamaza gukomera kwawe Yesu, turamamaza icyubahiro cyawe, haleluya. Turavuga kuri Imana ikomeye, turavuga kuri Imana idasanzwe, haleluya. Izina ryawe nirihimbazwe, haleluya, haleluya, haleluya. Uri Imana nyir'ibihe, uri Imana ikomeye, izina ryawe nirihimbazwe, haleluya. Uri Imana nyamana, uri Imana isumba byose, haleluya. Turaguha icyubahiro, haleluya, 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 haleluya. Turaramya izina ryawe, turahamya izina ryawe ko rikomeye Yesu Kristo, haleluya. Icyo dusabye cyose mu izina ryawe kirakorwa, kirakoreka, turakibona, haleluya. Tuguhaye icyubahiro, haleluya. Turamamaza imbaraga zawe Kristo, turamamaza icyubahiro cyawe Mwami, turirata gukomera kwawe, turirata imbaraga zawe, turirata kuri Imana idushyigikira, turirata kuri Imana idutabara, turirata kuri Imana ihagaze mu ruhande rwacu. Oh haleluya. Himbazwa, amamara, shyirwa hejuru. Oh haleluya, oh haleluya. Turavuga ngo uri Imana, turavuga ngo urakomeye, turavuga ngo urahambaye, turavuga ngo wuzuye icyubahiro, turavuga ngo uri umunyembaraga, turavuga ngo witwa Ndiho. Oh haleluya, izina ryawe rihimbazwe. Oh haleluya, izina ryawe ryamamare. Oh haleluya. Turavuga kuri Imana, turavuga ko ukomeye, turavuga ko uhambaye, izina ryawe nirisingizwe. Oh haleluya. Turavuga ko uri umunyamaboko, turavuga ko utangaje, izina ryawe niryamamare. Oh haleluya. Uri Imana yacu, uri agakiza kacu, uri ibyiringiro byacu, uri amahoro yacu, tuguhaye icyubahiro. Oh haleluya. Turirata gutabara kwawe, uri Imana idutabara, uri Imana iturengera, uri Imana itubohora, uri Imana idukiza, uri Imana ituzura, uri Imana itwambika imbaraga. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Turamamaza kuri Imana iri kumwe natwe, turamamaza kuri Imana itugirira neza, turamamaza kuri Imana idutabara, turamamaza kuri Imana iturengera, turamamaza kuri Imana ituburanira idutsindishiriza, turamamaza kuri Imana ituneshereza, turamamaza ku izina ryawe Uwiteka, turamamaza kuri umutabazi w'ubugingo bwacu, turamamaza kuri umurengezi wacu Mwami, turamamaza kuri Imana nyir'ibihe, turamamaza kuri Imana idasanzwe. Haleluya. Ntawahwana nawe, uri umunyembaraga, ntawahwana nawe, urakomeye, ntawahwana nawe, urahambaye, ntawahwana nawe, ugira neza, ntawahwana nawe, uratangaje Mwami. Izina ryawe niryamamare, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Yo haleluya. Ni wowe twishingikirijeho, kuko tukwishingikirijeho ntituzanyeganyezwa, ntituzagwa, Ntituzakubitwa hasi, ntituzatsindwa, ahubwo Mwami uzaguruka uturwanirire. Izina rye nirihimbazwe. Haleluya, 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 amen. Mwene data, Imana nishyirwe hejuru mu buzima bwawe, Imana nishyirwe hejuru mu mibereho yawe, Imana nishyirwe hejuru mu ngingo z'umubiri wawe, Imana nishyirwe hejuru. Haleluya, Imana niyamamare. Haleluya, kandi ishyirwe hejuru mu byawe byose. Haleluya, hanyuma ubone Satani atsindwa. Imana yacu ihimbazwe. Haleluya, turacyasenga Imana twiyuhagiza amaraso ya Yesu, tuyagotomera, tuyahuza n'ubuzima bwacu n'ingingo z'imibiri yacu, tuzoza tuzeza. Haleluya, ijambo ry'Imana rirabitugaragariza mu Befeso 1:7 ko amaraso Yesu Kristo yaducunguye, kandi ko amaraso Yesu Kristo yatubohoye rwose. Haleluya, reka rero dusenge duhuza ubuzima bwacu n'ayo maraso meza ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amaraso yawe Yesu abohora ubugingo bwanjye, amaraso yawe Mwami ndayuhagiza. Haleluya, haleluya. Nongere kubohorwa, nongere kwezwa, nongere kubaturwa. Haleluya, amaraso ya Yesu Kristo atubohore, amaraso ya Yesu Kristo atubature, amaraso ya Yesu Kristo, haleluya, arusheho kudukuraho umwanda, amaraso ya Yesu Kristo, haleluya, arusheho kudukuraho umugayo. Haleluya, amaraso ya Yesu, amaraso abahora, anyuhagire, abahora umwuka wanjye n'ubugingo bwanjye, abahora ibitekerezo byanjye, abahora ingingo z'umubiri wanjye. Amaraso Yesu Kristo, haleluya, nambahore. Haleluya, amaraso Yesu Kristo nambahore. Haleluya, amaraso Yesu Kristo nabahora ubugingo bwanjye, nanyuhagire Mwami, nayagotomera. Amaraso Yesu Kristo agenda agende mu mitsi, agenda agende mu magufa, agenda agende mu misokoro. Haleluya, amaraso Yesu Kristo ankureho umwanda. Haleluya, nagotomera amaraso Yesu Kristo, nagotomera amaraso Yesu Kristo, nagotomera amaraso Yesu Kristo, amenagure ibyaha byari bindimo, amenagure mu izina rya Yesu ibitero by'umwanzi byari bindimo, amenagure mu izina rya Yesu umwanda w'abadayimoni wari undimo. Amaraso Yesu Kristo nayagotomera, agenda agende mu ngingo z'umubiri wanjye, amenagure buri gitero cyose cy'umwanzi, amenagure buri mbaraga yose yafatagamira ubugingo bwanjye, amenagure mu izina rya Yesu Kristo ibivuye kuri Satani byose. Haleluya, navuze ngo Mwami amaraso yawe nanyuhagire, maze mu izina rya Yesu nongere kwezwa, nongere kubohorwa. Haleluya, amaraso yawe Mwami ndagotomera, Yezu ubugingo, Yezu umwuka, Yezu ibitekerezo byanjye. Haleluya, navuze ngo Amana we ingenderera, maze mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, ubahora ubugingo bwanjye, amaraso yawe Mwami nabahora ubugingo bwanjye, nabahora umwuka wawe, nabahora ingingo z'umubiri wawe, nabahora ibitekerezo byanjye. Amaraso Yesu Kristo nabahora ibiganza byanjye, nabahora amaboko yawe. Amaraso Yesu Kristo nankureho umwanda, nankureho umugayo, namenagura icyaha na kamere mbi muri njye mu izina rya Yesu. Nongere kubohorwa, nongere kubaturwa. Haleluya, amaraso yawe meza amahore, amaraso yawe Yesu amahore, amaraso yawe Nyakubahwa amahore, amaraso yawe Wera wa Isirayeli amahore, mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya, haleluya, amaraso yawe meza Mwami nankureho ubucakara, nankureho uburetwa, nankureho ibyaha n'imbaraga zabyo. Amaraso ya Yesu Kristo nabahora ubugingo bwanjye. Amaraso ya Yesu Kristo. Nabohora umwuka wanjye. Amaraso ya Yesu Kristo, amaraso ya Yesu Kristo abahora ubugingo bwanjye, anyeze ndera mwana. Oh haleluya, amahoro, ndabohoka Yesu. Haleluya, amaraso ya Yesu. Haleluya. Aha, amaraso ya Yesu Kristo rero akomeze kutweza no kutubohora mu izina rikomeye rya Yesu. Haleluya, amen. Amaraso ya Yesu Kristo rero mwene data akomeze kutweza no kutubohora no kudukuraho umwanda. Haleluya, mu izina rya Yesu. Haleluya, amaraso ya Yesu akomeze kutubohora. Haleluya, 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 amen. Imana yacu rero ikomeze kutugirira ubuntu bukomeye, itubohore, amaraso ya Kristo atweze. Haleluya, amaraso ya Yesu Kristo adukureho umwanda. Haleluya, kandi adutsindishirize. Haleluya, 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 amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyu munsi turavuma indwara zive mu buzima bwacu. Turebe Abakorinto ba mbere 6 murongo waho, turebe nk'umurongo wa 19. Abakorinto ba mbere 6:19. Bibiliya iravuga ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'Umwuka Wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ni muri abanyu ngo mwigenge. Haleluya. Iri jambo riragaragaza yuko imibiri yacu ari ubuturo bw'Umwuka Wera. Haleluya. Ni ubuturo bw'Umwuka Wera. Mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'Umwuka. Haleluya. Uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ni muri abanyu ngo mwigenge. Haleluya. Iri jambo riragaragaza yuko, haleluya, imibiri yacu, haleluya, ari insengero z'Umwuka w'Imana. Haleluya. Imana yacu rero ihimbazwe cyane. Haleluya, ko yatoranyije imibiri yacu, ko yatoranyije umubiri wawe mwene data, kugira ngo Umwuka Wera ahature, ahabone ubuturo. Rero nta kindi kigomba kwihisha mu ngingo z'umubiri wawe, nta kindi kigomba kuba kigomba guhindura umubiri wawe ubuturo. Umwuka w'Imana niwo, Umwuka w'Imana niwo, haleluya, Umwuka w'Imana niwo ugomba gutura rero mu mubiri wawe. Haleluya. Ibindi byose ntabwo bigomba guhindura umubiri wawe ubuturo. Ibirwara ntibigomba kuba mu mubiri wawe no mu mubiri wanjye. Umubiri wanjye n'umubiri wawe ni ubuturo bw'Umwuka w'Imana wavuye kuri Yesu Kristo, wavuye ku Mana. Haleluya. Ibindi rero bihindura ubuturo ubuzima bwawe ni ibicengezi bigomba kumenagurika. Tugeraho guhera ahangaha tuvuga ngo umuriro w'Imana, ndagotomera umuriro w'Umwuka w'Imana kugira ngo unsukure, umenagure ibirwara. Umuriro w'Umwuka w'Imana umenagura ibirwara. Haleluya. Umuriro w'Umwuka w'Imana umenagure ibirwara byose byari biri mu ngingo z'umubiri wawe no mu ngingo z'umubiri wanjye, tubimenagure mu izina rya Yesu. Zira Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Namamaza ko umubiri wanjye ari urusengero rw'Umwuka w'Imana utuye muri jye. Byamamaze mwene data. Namamaza ko umubiri wanjye, Haleluya, ari urusengero rw'umwuka w'Imana. Haleluya, namamaza ko, haleluya, namamaza ko umubiri wanjye ari ubuturo bw'umwuka w'Imana, ntabwo ari ububiko bw'indwara. Haleluya, namamaza ko ingingo z'umubiri wanjye, haleluya, ari ubuturo bw'umwuka w'Imana. Haleluya, nta mwanda ugomba kuba mu mubiri wanjye, nta ndwara igomba kuba mu mubiri wanjye, nta gitero cy'umwanzi kigomba kuba mu mubiri wanjye. Oya, mu izina rya Yesu. Haleluya, umubiri wanjye, haleluya, ni ubuturo bw'umwuka w'Imana. Haleluya, namamaza umubiri wanjye ni ubuturo bw'umwuka w'Imana, ntabwo ari ubuturo bw'indwara. Oya, mu izina rya Yesu. Haleluya, bihakane mwene da, uhakane uti ntabwo umubiri wanjye ari ubuturo bw'indwara. Haleluya, ubihakane rwose. Izina rya Yesu, ntabwo umubiri wanjye ari ubuturo bw'indwara. Oya, bihakane nawe. Izina rya Yesu, ntabwo umubiri wanjye ari ubuturo bw'indwara. Oya, izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ntabwo umubiri wanjye ari ubuturo bw'indwara. Oya, izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndabihakana. Abakorinto ba mbere 6:19, ntabwo umubiri wanjye ari ubuturo bw'indwara, ari ububiko bw'indwara. Oya, ahubwo umubiri wanjye ni ubuturo bw'umwuka w'Imana. Haleluya, izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti bimenyekane mu magufa, menyekane mu misokoro, menyekane mu mitsi, menyekane mu maraso yanjye, menyekane kuva mu mutwe wanjye kugera mu bworo bw'ibirenge byanjye. Haleluya, bimenyekane. Haleluya, bimenyekane. Haleluya, bimenyekane. Haleluya, bimenyekane. Haleluya, bimenyekane ko umubiri wanjye atari ububiko bw'indwara. Izina rya Yesu, umubiri wanjye ntabwo ari ububiko bw'indwara. Izina rya Yesu ni ubuturo bw'umwuka w'Imana. Haleluya, niyo mpamvu ngo bimenyekane mu magufa, mu misokoro, mu mitsi, mu maraso yanjye, kuva mu bwonko bwanjye kugera mu bworo bw'ibirenge byanjye. Haleluya, ndamamaza yuko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara, ahubwo ari ubuturo bw'umwuka w'Imana. Mu izina rya Yesu, kugira ngo nongere kubohorwa, nongere kwezwa, kandi nongere gukurwaho uwo mwanda w'indwara z'ikuzimu. Izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndabihakana. Ntabwo umubiri wanjye ari ubuturo bw'indwara, ntabwo umubiri wanjye ari ubuturo bw'indwara, ntabwo umubiri wanjye ari ubuturo bw'indwara. Oya, ndabihakanye. Umubiri wanjye ntabwo ari ubuturo bw'indwara, umubiri wanjye ntabwo ari ubuturo bw'indwara, ndabihakanye mu izina rya Yesu. Abakorinto ba mbere 6:19, umubiri wanjye ni ubuturo bw'umwuka w'Imana. Haleluya, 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 haleluya. Tugiye rero kumenagura kuvuma indwara runaka, turazivuga amazina, ariko turanza dukore tumenagure ibiri general. Haleluya, en general tumenagure. Haleluya, haleluya. Izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndavuma indwara karande, nizo duheraho. Indwara karande uti ndazivuma mu izina rya Yesu, ntizikamfate mpiri. Ndavuma indwara karande, ndamenagura indwara karande iyo ari yo yose yahagurukiraga ubuzima bwanjye. Indwara karande turamenagura izo ndwara karande, turazivuma. Indwara karande ntizikadushyikire. Izina rya Yesu, umuriro w'Imana uzikongore. Indwara karande turazivuma, Zibe kure y'ubuzima bwacu, zibe kure y'imibiri yacu, zibe kure y'ingingo z'imibiri yacu, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Zimenagurwe. Harimo za asima, zimenagurwe mu izina rya Yesu. Harimo amabronchite, amenagurwe, asohorwe mu mibiri yacu. Harimo amasinezite, haleluya, namenagurwe mu izina rya Yesu. Harimo indwara z'ibifu, harimo amakanseri, turazivoma izo ndwara zijye kure yacu, zisohoke mu mibiri yacu mu izina rya Yesu. Tuributsa mu kirere cy'umwuka ko imibiri yacu ari insengero z'umwuka w'Imana, atari ubuturo bw'abazimu, atari ubuturo bw'abadayimoni, atari ubuturo bw'indwara. Haleluya. Indwara karande za cholesterol, za autism, za rheumatism, turazivuma mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Za sida turazivuma, ntizikegere ubuzima bwacu, izina rya Yesu. Nimba n'uyirwaye abahokera imbere y'Imana nona, izina rya Yesu turavuma. Za kanseri, imigongo idakira, imitwe idakira, turavoma izo ndwara zirekura ubuzima bwacu mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mera ngo umwuka w'ibisazi, mera ngo imbaraga zituvunagura, mera ngo kurwara imitsi, turavoma izo ndwara z'amoko yose zifata imitsi, indwara karande, iz'amaso, iz'amatwi, ari karande. Mera ngo ibyo birwara nabivoma izina rya Yesu. Menyekane ko umubiri wanjye ari ubuturo bw'umwuka w'Imana, ntabwo ari ubuturo bw'indwara, mu izina rya Yesu. Indwara karande turazimeragura mu izina rya Yesu. Amakanseri, imyijima, ibihaha, umutima, amadiyabete, turavoma ibyo birwa bigashyikira ubuzima bwawe. Ndavoma ibyo birwa izina rya Yesu, ndabivoma ntibikangireho imbaraga n'ubasha mu izina rya Yesu. Ntibikangireho imbaraga, ntibikangireho ububasha mu izina rya Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Tubahoke ku ndwara karande mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Wari urwaye akire, izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Umubiri wanjye ni ubuturo bw'umwuka w'Imana, ntabwo ari puberi y'indwara, izina rya Yesu. Haleluya, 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 amen. Bene data, indwara karande zose, hari izo navuze, hari izo ntibutse, ariko Uwiteka zirebe, azambura ijambo mu buzima bwacu. Oh, haleluya, oh, haleluya, oh, haleluya, oh, haleluya. Tugiye kuvuma indwara z'intererano, izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Indwara z'intererano abagome banterereza ndazivuma. Mena kuri ibyo birwara bisohoke mu mubiri wanjye, mena kuri ibyo birwara by'ibitererano birekura ingingo z'umubiri wanjye, mena kuri ibyo birwara by'ibitererano birekura ingingo z'umubiri wanjye, mena kuri ibyo birwara by'ibitererano birekura ingingo z'umubiri wanjye, mena kuri ibyo birwara by'ibitererano menagurwe mu izina rya Yesu. Mena kuri ibyo birwara by'ibitererano mu izina rya Yesu. Oh, haleluya. Birekura ingingo z'umubiri wanjye, umubiri wanjye, haleluya, mu rusengero rw'umwuka w'Imana mu izina rya Yesu. Mena kuri ibirwara by'ibitererano, Izina rya Yesu, amadiyabete, amatererano, za rhumatisme, za goutte, menagura ibyo birwa, biturekure. Haleluya. Urwara amatwi, urwara amaso, amenyo, ibyo ari ibitererano, menagura ibyo birwara by'ibitererano, birekure ubuzima bwawe, bisohoke mu ngingo z'umubiri wawe. Ijambo ry'Imana ryatubwiye mu Bakorinto ba mbere 6 umurongo wa 19. Haleluya, haleluya. Turi ubuturo bw'Umwuka w'Imana, ntabwo turi ubuturo bw'ibirwara. Menagura ibyo birwara by'ibitererano, kurwara amaguru, kurwara umugongo, gusaduka umutwe, menagura ibyo birwara by'ibitererano mu izina rya Yesu. Biturekure, bidusohokemo, byari byaratwinjiye bidusohokemo. Ibifu, kurwara igifu, kurwara umwijima, menagura ibyo bitero, ibyo birwara by'ibitererano birimburwe. Oh haleluya. Mbohoke, mbohoke mu izina rya Yesu. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, haleluya, haleluya. Mbohorwe, umubiri wanjye ni ubuturo bw'Umwuka w'Imana. Oh haleluya, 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 amen. Imana rero ikomeze kutubohora mu izina rya Yesu, ikomeze kudukuraho umugayo mu izina rya Yesu, amen. Rya haleluya. Imana ibohora umubiri wawe, byaba ari ibirwara karande, byaba ari ibirwara by'ibitererano, byose Uwiteka birimbure, abiranduze ukuboko kwe, abikure mu ngingo z'imibiri yacu mu izina rya Yesu. Haleluya. Turacyasenga, turacyavuma indwara. Haleluya. Reka turebe ubuhamya bwawe gatoya mbere yuko dukomeza. Utubwire ubuhamya bwawe gatoya mbere yuko dukomeza. Haleluya. Mwene data, ingingo z'umubiri wawe ni ubuturo bw'Imana, ntabwo rero zigomba gufatwa mpiri n'uburwayi ubwo ari bwo bwose. Nagira ngo twandikire ubuhamya bwawe tube tubusoma. Oh haleluya. Ariko ndacyakwibutsa ko umubiri wawe atari ubuturo bw'indwara. Ugomba kubimenya ko atari ubuturo bw'indwara. Iyo utabizi, Satani agufatira mu bujiji. Iyo ubizi ntubyature, nabwo ni ubujiji. Haleluya. Imana yacu rero ikomeze kutugira neza. Navuze ngo nyuma yo gusenga iri sengesho, dukeneye kureba ubuhamya bwanyu, utwandikire twumve uko byakugendekeye. Ibirwara bya karande biturekure mu izina rya Yesu. Oh haleluya. Ibyo birwara karande mu muryango wawe bikurekure mu izina rya Yesu. Kurwara impyiko bya karande bimenagurwa, ibyo birwara. Oh haleluya. Kurwara za nerf sciatique bya karande, ibitererano byose bimenagurwe mu izina rya Yesu. Oh haleluya, haleluya. Hari uwanditse ngo: "Mbere y'uko dusenga umutima urasimbutse, kandi nari mfite umusonga mu menyo, none ndumva ugabanutse." Ntukire mu izina rya Yesu. Oh haleluya. Hari uvuze ngo: "Pasita, musenge, nagize iyerekwa mu mugongo wanjye ngo harimo amakashi." Bohoke mu izina rya Yesu. Undi ati tuvuma indwara za karande, mbonye Imana ikora operasiyo, haleluya, ikomeye. Ndwaye uruhu yari yaranzengereje, sora gaze nikokomora. Amen. Undi ati pastor, kuva ejo niriwe ndibwa hagati y'amaso, nashyiramo umuhanuzi ntiharekere kundya kugeza mu kanya dusenga, ariko numva biri kugabanuka. Oh haleluya. Imana yacu rero itubohore cyane, indwara karande ziturekure, indwara z'interano ziturekure. Oh haleluya. Oh haleluya. Haruvuze ngo turi kumenagura indwara z'intererano, nabonye ikintu cy'ikinyoni kiguruka, nongera aha simbibona. Haleluya. Haravuze ngo turi kuvuma indwara, nishimye mu maso ngira imibe. Undi ati twatura ko imibiri yacu atari ubuturo bw'indwara, sohoye gaze ndayura ntura imibi iremereye. Haravuze ngo hariho abantu ntazi baje kwandika ku idirishya ryanjye, bavumwe, urawimana no batwike mu izina rya Yesu. Undi ati twamamaza ko imibiri yacu ko atari ubuturo bw'indwara, nasohoye gaze ndayuye ntura imibi iremereye. Imana yacu rero urumva ikomeze kutugirira neza, ikomeze kutubohora. Oh haleluya, oh haleluya. Kandi ikomeze kudukuraho umwanda. Oh haleluya, umwanda w'ibirwara. Ijambo ryawe tubwiye mu Bakorinto ba mbere 6:19. Oh haleluya, haragaragaza yuko imibiri yacu ari ubuturo bw'umwuka, atari ubuturo bw'ibirwara. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, haleluya, oh haleluya. Tugeraho nanone gukomeza gusukura imibiri yacu, cyane cyane dusukura amagufa yacu. Tunyuze amaraso Kristo n'umuriro w'Imana mu magufa yacu. Oh haleluya. Arwanditse ngo nanjye ndashima Imana ko yankijije amatwi yaramereye nabi. Imana ihimbazwe. Undi ati twatura ko imibiri yacu atari ubuturo bw'indwara, sohoye gaze ndaciragura. Imana irushaho kukubohora mwene data. Oh haleluya. Rero reka dukomeze dusukure imibiri yacu, ariko cyane cyane mu magufa no mu misokoro, duhanyuze izo mbaraga z'Imana. Oh haleluya, mu magufa no mu misokoro, ndumva mu magufa no mu misokoro. Oh haleluya. Zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, namamaza ko ingingo z'umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara, ahubwo ni ubuturo bwo, oh haleluya, ntabwo ari ubuturo bw'indwara, ahubwo ni ubuturo bw'umwuka w'Imana. Ndagotomera rero umuriro w'umwuka w'Imana, mwene ndagotomera umuriro, ndagotomera umuriro w'umwuka w'Imana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndagotomera umuriro w'umwuka w'Imana. Oh haleluya, ndagotomera umuriro w'umwuka w'Imana. Mena kora ibirwara by'ibitererano, na mena kora ibirwara karande, na mena kora ibirwara byandura, mena kora izo mbaraga mu izina rya Yesu. Izo ndwara zisohokemo mu izina rya Yesu. Indwara zisohokemo mu izina rya Yesu. Izo ndwara zisohokemo mu izina rya Yesu. Oh haleluya, haleluya. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Oh haleluya, haleluya. Indwara zisohokemo. Ntabwo ni ubuturo bw'indwara, ni ubuturo bw'umwuka w'Imana. Ubw'izo mpa ndagotomera umuriro w'Imana ujagajage mu ngingo z'umubiri wawe, kuva mu bwonko bwanjye kugera mu bworo bw'ibirenge byanyu, mu izina rya Yesu. Oh haleluya, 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 oh haleluya. Menagura ndakongora indwara zari ziri mu magufa yanjye. Menagura ndakongora indwara zari ziri mu misokoro. Menagura ndakongora amoko y'indwara z'ikuzimu zari ziri mu magufa yanjye no mu misokoro. Menagura mu izina rya Yesu, guhera mu bwonko bwanjye kugera mu bworo bw'ibirenge, mu izina rya Yesu. Ndamenagura, ndakongora, ndasohora indwara zari ziri mu magufa no mu misokoro. Menagura mu izina rya Yesu, ibyo birwara turekure mu izina rya Yesu. Oh haleluya, izo ndwara ziturekure, izifata amagufa. Haleluya, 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 mu izina rya Yesu. Indwara zifata amagufa zigafata imisokoro zimenagurwe mu izina rya Yesu. Indwara zifata amagufa n'imisokoro zimenagurwe mu izina rya Yesu, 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 zimenagurwe mu izina rya Yesu. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Indwara zanyishagamo ziturumbuke mu magufa no mu misokoro. Mwuka w'Imana anyuze umuriro we, imbaraga ze, mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 amen. Imana yacu rero nihimbazwe cyane. Haleluya, kandi nitubohore cyane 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 mu magufa no mu misokoro. Imana idukize ibitero bihuzuye. Haleluya. Reka rero turebe ubuhamya bwanyu tugana ku musozo. Turebe ubuhamya bwanyu bene data, bimenyekane ko imibiri yacu atari ubuturo bw'indwara, ahubwo ari ubuturo bw'umwuka wera. Haleluya. Reka turahamya bwa mwene data. Haleluya. Turimo tugana rero ku butsinzi. Haleluya. Uraba wandika ubuhamya bwawe, natwe tuvuga ngo ndashinganisha umubiri wanjye mu maraso Yesu Kristo. Nta kirwara kigomba kumenagura, nta kirwara kigomba kuwonona. Haleluya. Uti nta ndwara igomba kunyonona. Haleluya. Hari umuntu wanditse ngo abadayimoni batarekura urubyaro rwacu nibahunge, abana b'umugisha bavuke. Amen. Imbaraga z'Imana zikubohore, izina rya Yesu. Haleluya. Imbaraga z'Imana zikubohore. Haleluya. Hari uwanditse aravuga ngo Imana inkize abademoni b'uburiganya mu buzima bwanjye. Haleluya. Ntabwo ari uko babivuga. Urahaguruka ukabamenagura aho ubabona hose, ukiriza ukabamenagura. Oh haleluya. Turimo turagana ku musozo. Mu gihe rero ngitegereje ama message yanyu, reka dushinganishe imibiri yacu mu maraso Yesu Kristo. Ndashinganisha umubiri wanjye mu maraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Ndashinganisha umubiri wanjye mu maraso Yesu Kristo. Ndashinganisha ingingo z'umubiri wanjye mu muriro w'Umwuka Wera mu izina rya Yesu. Oh haleluya. Ndashinganisha umubiri wanjye mu maraso Yesu Kristo, mbe mbohotse rwose. Oh haleluya. Haleluya. Haravuze ngo tumenagura indwara zo mu magufa. Nari maze imyaka myinshi ndwaye akaguru k'imoso, ngakanze numva kigiye mu mugongo, nsohora gaze. Komeza usenyere ukuguru kwawe mpaka kubohotse. Haleluya. Haleluya. Undi ati tunyuze umuriro w'Umwuka w'Imana mu mibiri yacu, nawe cyane nturi mubi, none ndumva nduhutse mu mutima. Haleluya. Zina Yesu Kristo, turashinganisha ubuzima bwacu mu maraso Yesu Kristo. Turashinganisha imibiri yacu muri presence yawe Mwami. Turashinganisha imibiri yacu mu maraso Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Turashinganisha imibiri yacu mu izina rya Yesu. Turashinganisha imibiri yacu mu maraso Yesu Kristo. Turashinganisha imibiri yacu. Haleluya. Yambika ubudahangarwa. Haleluya. Ndashinganisha umubiri wanjye n'ingingo z'umubiri wanjye uva mu mutwe kugera mu bworo bw'ibirenge. Ndashinganisha umubiri wanjye mu maraso ya Yesu, mu kubaho k'Umwuka w'Imana. Inkike z'umuriro w'Imana zingote. Ibirwara bigiye byarafashe mpire ubuzima bwanjye bikongoke. Haleluya. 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 Turashinganisha ubuzima bwacu, ibyadukururukagaho by'ibirwara karande cyangwa ibitererano bimeragurwe bimirwe bunguri. Tubohorwe. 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 Izina rya Yesu, turashinganisha imibiri yacu mu maraso Yesu Kristo. Tubohorwe. Turashinganisha imibiri yacu mu kubaho k'Umwuka w'Imana kwangura nk'umuriro. Tubohorwe izina rya Yesu. Mwami Yesu, komeze kutubohora mu izina rya Yesu. Haleluya. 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 Amen. Imana yacu rero ikomeze kutubohora, kudukiza. Haleluya. Imana yacu himbazwe. Ndabona abantu bagitanga ubuhamya ngo dushinganisha amagufa. Nari maze kurota urutirigongo rwavunitse, ubu ndumva nabohotse kuko Imana yabihishuye mu isengesho. Oh haleluya. Imana yacu nihimbazwe. Turimo turasoza cyane, dusoza rwose. Haravuze ngo ndayuye cyane. Haleluya, Imana ikubohore. Pasita, nkomeje gusengera akaguru k'imoso mbona kurakize neza. Haleluya, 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 haleluya. Ubuntu bw'Imana bukubeho, icyubahiro cy'Imana kikubeho. Turimo turasoza, ineza y'Imana ikubeho, turi gusoza. Haleluya, kugira neza kw'Imana kukubeho. Haleluya, haleluya. Ubuntu bw'Imana bugutwikire, uburinzi n'ubudahangarwa bigutwikire. Haleluya, haleluya. Ubone ineza y'Imana, ubone kugirirwa neza n'Uwiteka. Haleluya, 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 amen, haleluya, amen.